Batambara inkweto ku murenge barabakubita. Abareyo batambara inkweto ku Ku murenge barabakubita. Buryo mureyo no kubita umugore akahukana ntajye kumureba, ahorana ikibando munsi y'igitanda. Mu byakora byo aharanira ko bemba mu muryango abareyo bazahanagurwa no kwa Nyiranuma. Igitenge gishaka gitera indahane imbaraga, igitenge gishaka gitera indahane imbaraga. Gasenyi we, genda urege poroporo, genda urege. Mufana wa Rayon Sport, uri tayari? Mufana wa APR, uri tayari? Iyi weekend witeguye ute? Waguze akajezi se cyangwa uracyasitasita? Nuko ninjiye kabisa, ndabasuje cyane, mbahaye ikaze, ni Janvier Bonane. Tuje kuganira kuri derby ikomeye cyane hano mu Rwanda ndetse no muri East Africa. By the way, niyo washyiraho Afurika yose yose, wavuga ko APR na Rayon Sport ari match itaba yoroshye. Mbazaniye update zimwe na zimwe zirimo zagenda zivugwa mbere y'iyi match. Bamwita Dr Emile Rwagacondo Muvunyi ndetse na ba Twagereza Tadeo bakaniye, nta n'umwe uri kurara iwabo, bose bari kurara muri hoteli baganiriza abakinnyi. Nta mukinnyi uheruka iwabo, abagore barabibagiwe, abafite ba fiançailles bashyize ku ruhande. Byakomeye, byakomeye. Ikipe ya Rayon Sport ngo irashaka gutsinda ikipe ya APR, APR iyihe isomo ridasanzwe. Wowe uriteguye? Umufana utazareba i match arambabaje cyane. Byakomeye rero, ari abakinnyi, abakapiteni basaze induru, bari kuvuga bati ntabwo ikipe ngomba kuntsinda. Ari APR byakomeye, ari Rayon Sport byakomeye. Ikipe ya APR Football Club iryamye ishyorongi, irimo irakora icyo bita vitendo vya vibaya, imyitozo itigeze ikora mu buzima. Yahindutse ikipe, nk'uko mubizi ko ari ikipe ya Kamageshi, barimo baramanukira ku migozi. Abasore barimo barakora imyitozo, imikaya, ari imyitozo y'amaguru, imyitozo y'amaboko, barimo barasunikana, bari gupezanya, bari guterura ibintu bidasanzwe. Bari kuvuga bati nta mukinnyi wa Rayon Sport uzaza ngo duhure muri duel abe yantwara umupira. Uwitwa uwo bita umudefaseri w'umunyasenegal, Senegal, Aliou Souané, yavuze ati ntabwo ngomba gutsindwa n'ikipe ya Rayon Sport, nta mwataka mbona ukomeye hano mu Rwanda wapfa kuntsinda. Yebwo rero byakomeye kabisa, byakomeye, byakomeye, byakomeye. Kandi ubwo ni nako mbabwira ngo Rayon Sport yabonye arenga miliyoni 50 mbere y'umukino na APR Football Club. Ari abafatanyabikorwa bakaniye, ari abakinnyi bakaniye, abantu bose bakaniye. Ndasaba leta y'u Rwanda ngo yohereze icyo bita polisi station, bazana abapolisi agahishyi, kuko stade 45,000 iraba yuzuye. Ni agashya katigeze kabaho mu buzima. Iyi stade nziza cyane, imwe muri stade nziza muri East Africa, igiye kuzura ku nshuro ya mbere ubururu n'umweru. Aba rero niko bivugiye. APR nayo iravuga uti umukara n'umweru. Ubwo turacyategereje ngo ese bizagenda bite, bizagenda bite? Ubwo rero aba bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport bamaze gushyiraho arenga miliyoni 50 nk'agahimbazamusyi cyangwa se prime. Rayon Sport imeze neza, nta kibazo cy'inzara na kimwe ifite, yarishyuye, yarahembye, abakinnyi bafite motivation. Ikipe ya Rayon Sport imaze gukina imikino igera muri 11, imikino icyenda yose yarayitsinze, ifite amanota 29. By the way, Rayon Sport imeze neza, irashaka gukomeza guha ibyishimo abafana bayo kugira ngo bakomeze batsinde bavasa. Witwa Wasira ari kuvuga ko ikipe ya APR ari nk'ikipe isanzwe, match yabagoye mu buzima muri iyi saison yagatangiye ari ikipe ya Gorilla, nta yindi match yabagora rwose rwose. Atuje yisekera ati nk'uko umutoza Robertinho Aveira dos Santos yatumenyereje icyitwa serumu y'ibyishimo. N'ubundi nzazana agaserumu bakanteremo kugira ngo nkomeze nishime. Nta mukinnyi mbona watsinda ikipe ya Rayon Sport. Ariko na Suwane yavuze ko witwa Faringany, uyu ni uw'iwabo muri Senegal, ngo amuzi neza, azi uburyo yirukamo, engagement arayizi, ngo nta hantu na hamwe yamunyura, ntabwo agomba kumutsinda. Yakaniye kapiteni w'umugabo Claude yavuze ati: "Murasetsa cyane, Rayon Sport ni ikipe isanzwe, si ubwa mbere tugiye guhura, ntabwo igomba kudutsinda." Iyo ni imihigo ikomeye cyane. Ariko hagati aho na Muhire Keve yavuze ati: "Njye mbabwize ukuri, ahubwo umunsi utinze kugera ngo nkwereke kabisa uburyo tugiye kubigenza." Ubwo rero murumva ko ari abakinnyi bakaniye, ari abatoza nabo bakaniye. Uwitwa Roberto yavuze ko ari mwarimu akaba na préfet ushinzwe ibintu bijyanye n'amasomo yo kwigisha ruhago hano mu Rwanda ndetse no muri East Africa. Yavuze ko akubutse muri Tanzania, ikosa ngo bakoze nuko bamwirukanye azize icyo bita derby, nabwo asobanura ko neza atari we wayitsinzwe, hari utuntu twabayeho tutameze neza. Yavuye gutanga isomo rya ruhago muri Uganda, aho yatwaye shampiyona adatsinzwe, agajyana ikipe ya Vipers mu matsinda ya CAF Champions League, agahita yerekeza muri Simba Sport Club nayo akayijyana mu matsinda. Urumva ko ngo yaje hano no mu Rwanda, niho yari yaranavuye mbere. Amaze gutanga amasomo, yagarutse gutanga ngo isomo yari yibagiwe guha ikipe ya APR Football Club, kuko bari kubona ko ikipe ya Muhazi yize neza, za Gorilla zize neza na za Vision azitsinda neza, hari hasigaye rero APR. APR rero ngo izane agakaramu, izane n'agakayi ko kugira ngo igitego bazajya bayitsinda bajye bahita bandika, batsinda kimwe bandika, ati: "Rero murabona twatsinzwe gutya, byakomeye." Bamwita Umunyaserbe Darko Novic ati: "Navuye mu ikipe ikomeye nka za USM Alger, natoje andi makipe akomeye hano muri Afurika, ntabwo nananirwa n'ikipe ya Rayon Sport. Bambaruga ku 35,000 mpembwa, APR kamitamo, ntabwo ari uko ndi umutoza w'umuswa, kandi ibintu byose byagiye bibaho, mwihangane, tuje kwiyunga rwose." Bafana ba APR, ibintu biragenda neza cyane cyane cyane. Ese biraza kugenda bite ko rwabuze gica? Abantu mwe, wowe uriteguye? Icyo nagusaba ni uko ugomba kuza rwose wariye, kuko ni saa 12. Ushobora kuvuga ngo urarya saa 2, ibiryo bikakunanira. Nagusaba ko waza wariye, nimba unywa agakoma ukakanywa wameze neza, nimba ari icyayi ukakinywa rwose hakiri kare. Naho ubundi hano nta kunganya ndi kubonamo. Prediction yanjye, aya makipe hagati ya APR na Rayon Sport, imwe igomba gucyura intsinzi. Kandi reka mbabwire, ikipe ya Rayon Sport ifite amanota 29, APR ifite 18. Rayon Sport nitsinda iragira 32, ubwo yahita irusha urumva yahita irusha amanota menshi ikipe ya APR. APR rero irashaka kugabanya iyo gap kugira ngo bize kugenda neza, kugira ngo ikipe ya Rayon Sport idakomeza kwavansa bigarangira APR isigaye munsi y'urugo. Abarero nabo bakane bavuga bati: "Turongeraho andi atatu kugira ngo bigende neza cyane, bigende neza cyane." Ubwo rero nizere ko namwe mwiteguye, mwitegure neza cyane. Match byakomeye, byakomeye, stade yuzuye, stade imeze neza, ibintu ni sawa cyane. Reka ngushimire kuba wanyumvishe, waneze amatwi, nzajya mpora ba update. Rayon.